Daniel de Mulero. Bo champion avuga nuko nabishimye, yishimye uburyo banyikiriye, urebye ntabwo ari ibintu bisanzwe hano mu Rwanda, gusa nabyishimye kandi nanjye nishimiye kuba ndi kumwe nabo. Bo intego ya mbere ni uko nshaka kuzamura urwego, kuko nubwo nje muri Rayon Sports ntabwo nje ndi umutitirera aho navuye, ariko ubu ngubu nje gukompeta n'ubundi. Intego ya mbere ni ukubanza ngafata umwanya, then nakomeza nkajyana n'intego Rayon Sports ifite, kubera ko Rayon Sports ntigifite n'ubushe bashaka kugera kure mu bihe bagiye kujyamo mu marushanwa mpuzamahanga. Rero ndashaka kugerana nabo kure, then tukarwanya n'icyo gikombe cya shampiyona badaheruka. Gusa ndizeye kubera Imana ko nzabafasha, nzagira uruhare runini kugira ngo tubashe kugera ibyo bifuza. Sinavuga ko yari igihe kinini, kubera ko kuko nari meze muri Kiyovu byamaga uburenganzira bwo kugenda igihe cyose nshakiye kugenda, kubera ko hari ibyo tutumvikanagaho. Kandi muri kontra ibyo tutumvikanagaho biravuga ko mu gihe bitarakemuka bigomba kugenda, mba ndi free yose. Ubwo rero twaganira na siporo kugirana ibiganiro byiza byafashe icyumweru. Transfer yanjye ukuntu imeze, Rayon Sports ni ikipe nkuru. So muri Kiyovu Sports nari nsigajemo umwaka gusa, barambirize inzu bamaririze leta. So ni bamaze kumaririza leta kwa Rayon Sports ari ikipe nkuru, nagombaga kwerekezamo kandi mfite intego z'uko nzasoza kuri na kimwe muri Rayon Sports. Ibyo bintu uvuze nibyo biri mu bintu byatumye mfata umwanzuro, kubera ko hari abakinnyi twari twakoranye. Mu by'ukuri ni uko twabuze amahirwe yo kujyana igikombe cya shampiyona, ariko nabonye bavamo, mbona bo bari kugura, so mbona ko intego zitandukanye n'izanjye. Niyo mpamvu nabonye Rayon Sports, mbona ibyo iri gukora, numva ko ari ikipe nakurikizamo kugira ngo igeze ku ntego zanjye. Kibitera nta kindi, njye ntabwo nyenekereza gukina mu Rwanda, kubera ko kariyeri yanjye nyibarira gukina mu mahanga, kubera ko nabo bateye imbere, yaba urwego rw'umupira cyangwa urwego rw'amafaranga. Niyo mpamvu ngerageza gusinya umwaka umwe muri buri kipe ngiyemo, kugira ngo ndebe ko nazamura urwego nkaba nabona opportunity yo kuba najya hanze. Urebye ntabwo byari ibintu byinshi, kubera ko aragote kiva mu biruhuko. Twakoze ibintu bikeya, futi n'iminota 40 turakina hagati yacu. Urebye ubu icyo twitayeho ni ukongera kuzamura ritmo. Ndakeka abadahari bafite impamvu badahari, ariko urebye igihe twari gutangira imyitozo twaratinzeho gatoya, kubera utubazo tumwe na tumwe turakemuka. Ariko numva ibintu byose biri mu nzira nziza, n'abataraza ndakeka ari umunsi umwe cyangwa ibiri bakitabira. Buri gihe sezo intego aba ari zimwe, ni ukurwanira ibikombe byose. Donc ubu ngubu twatwayemo igikombe kimwe, urebye twitwaye neza, twabaye aba gatatu turushwa mu minota 2. Ntabwo yari sezo navuga ko ari mbi, yari sezo twari dufite groupe nshyashya kandi kwijera byari byiza. Ndakeka ubu ngubu sezo turimo gutegura ubu ngubu, dufite Confederation Cup imbere yacu, turashaka kongera kurwana ko twakongera gukora andi mateka nanone tukayasubiramo. Ndakeka donc ni kurwanira igikombe cy'amahoro na shampiyona nizo ntego zacu. Urebye Rayon Sports yanyuzemo abakinnyi benshi, navuga bavuye mu turere dutandukanye. Donc uwo department ishinzwe gukora transfer wo abona akwiye kuza gukina ikipe nka Rayon Sports niwe bazana. So njye icyo nabivugaho, donc mu kibuga nibyo performance myiza avuga.